Iyo uzamura amaso mu misozi ya Afurika mu byatsi bigufi by'ubutayu, hari inyamaswa isa n'ingurube, ariko si ingurube. Ni inyamaswa yihuta nk'umuyaga, ikarwana nk'intwari, kandi ikagira ububasha budasanzwe mu kurokoka bitangaje. Amahwa yayo ni intwaro, umwobo wayo ni imbwa, umutima wayo ni uw'intwari. Iyi ni ingurube y'ubutayu, ikaba umunyabwenge mu guhiga amafunguro. Umunwa wayo ni nk'isuka, ishobora gucukura ubutaka bukomeye budasanzwe, igakuramo imizi n'ibimera. Ariko se waba yibajije impamvu bihangana na zimwe mu nyamaswa zitinyitse nk'uko ibaho mu ishyamba? Mbahaye ikaze kuri Saint Entertainment, aho tugiye kukwinjiza mu isi y'ishyamba. Iyi ni Gasongo, umwami w'ishyamba. Iri ni itangiriro ry'ubuzima busharira, ubuzima bwo kwirwanaho kuva ku munsi wa mbere. Mbahaye ikaze. Ubundi Gasongo ivukira mu mwobo muto, aho nyina iba yaracukuye cyangwa yarafashe umwobo w'indi nyamaswa. Nyina ibyara ibyana byinshi, rimwe na rimwe ibyara ibyana bigera kuri bitandatu, igahita ibisha mu mwijima w'umwobo. Mu byumweru bya mbere bigaburirwa amata yonyine. Iyo hari inyamaswa igerageje kwegera uwo mwobo, nyina yitambika imbere, yiteguye kurwanirira ubugingo bw'abana bayo. Uko igihe kigenda gihita, ya Gasongo nto itangira kumenya uburyo isi imeze. Itangira kumenya uburyo bwo guca mu byatsi yihuta cyane kandi ikirimo. Ikamenya uburyo bwo gucukura imizi y'ibihingwa kugira ngo ibashe kubona ibyo kurya. Ariko nubwo mu maso y'intare cyangwa ingwe biba bibona ari ibyo kurya byayo, niyo mpamvu ubuto bwayo buba ari urugendo rwo kwiga no guhunga, kumva impumuro y'abanzi bayo no guhunga mu buryo budasanzwe. Iyo imaze imyaka 2 cyangwa 3, Gasongo iba yamaze gukura, umubiri wayo urakomera, amahwa yayo agenda asohoka hanze, agahinduka intwaro ikomeye. Niba ikiri wa mwana ukunda kugendera kuri nyina, ahubwo iba imaze kuba umunyembaraga. Gasongo ikunda kugenda mu matsinda mato, ariko Gasongo z'ingabo nyinshi zikunze kwibera zombi, ziteguye guhangana n'umwanzi uwo ari we wese. Ubundi Gasongo ni inyamaswa ibarizwa mu matungo mato, irya ibyatsi bito n'imizi n'amababi y'ibimera. Akanwa kayo k'imbaraga gashobora gucukura ubutaka bukomeye, kagakuramo imizi yishemo ibyo kurya. Iyo inzara ibaye nyinshi, Gasongo igira ubwoba bwo kugera mu misozi cyangwa mu byatsi aho izindi nyamaswa zitinya kugera. Gasongo ni inyamaswa izi ubwenge, irya vuba, igahunga vuba, ikirinda mu buryo budasanzwe. Ariko umunsi mukuru mu buzima bwayo Gasongo ni igihe giteye ubwoba, aho urugamba ruba rutangiye. Iyo inyamaswa ibonye Gasongo, Gasongo nayo ikumva yatatswe. Gasongo iriruka nk'umuyaga, ikagenda ikatisha inyamaswa mu mpande zose. Ariko iyo inyamaswa y'inkazi ibonye itabashije kuyifata, irahagarara. Gasongo muri ako kanya irahindukira, igafunga amaso, igashinga ya mahwa yayo y'intwaro z'umutamero. Yihisha cyangwa ngo ihita igaruka muri ako kanya ishaka guhangana. Hari ubwo ya nyamaswa irangira ikomerekejwe ya mahwa akomeye ya Gasongo. Muri ako kanya iyi nyamaswa ihitamo kureka umugambi wayo wo kwataka, kuko iba itsinzwe. Gasongo irwana nk'intwari, nubwo itari yo iza ku rutonde rw'inyamaswa zikomeye. Gasongo ifite amabanga yo kubaho aturuka ku buturo bw'imyobo yayo. Iyo ihunze igana mu mwobo, ariko ntiyinjira amaso areba imbere, ahubwo yinjira yerekeje umutwe imbere, kugira ngo umwanzi najya kwinjira asange ya mahwa ariko umutwe ayamusogora. Uyu mwobo uba umeze nk'ingabo, ukaba n'inzu n'ibirindiro byo kurokokeramo. Nubwo rimwe na rimwe Gasongo z'ingabo zikunda kuba zonyine, Gasongo nyinshi zibaho mu matsinda y'imiryango. Icyo gihe ziba zifite ubushobozi bwo guhangana n'inyamaswa iyo ari yo yose.
iyo ikinyamaswa giteye ntabwo ari imwe ihangana gusa, ahubwo haba hari umuryango wose witeguye guhangana n'imbaraga zose. Kandi iki ni ikimenyetso ko no mu gasozi kwishyira hamwe ari intwaro ikomeye. Gasongo si inyamaswa yo kureka ngo ibeho yonyine gusa, ni umutungo w'isi yose. Ubukerarugendo butuma abakerarugendo baza kureba ishusho y'ibitangaza byayo. Imico imwe n'imwe ifatwa nk'inyamaswa y'icyubahiro. N'isanzure ry'ibidukikije bigira uruhare mu kugabanya ibimera no gufasha ubutaka guhumeka neza. Niyo mpamvu Gasongo ifatwa nk'ifite agaciro gakomeye. Ntabwo ari inyamaswa gusa, ahubwo ni umutungo w'isi yose. Iyi ni Gasongo, ingurube yo mu ishyamba, umukire mu mbaraga, umunyembaraga mu kurwana, kandi intwari itazibagiranwa mu mateka y'ubuzima bwo mu gasozi. Niba ukunze iki cyegeranyo ushobora gusangiza abandi cyangwa ugakanda subscribe kugira ngo twizere kuzabagezaho ibindi bihambaye nk'ibi. Kandi ngasoza mbabwira ngo see you next time. Rugamba amaso yacyo arareba ku butaka, aho inzoka iri kwiyegeranya mu byatsi. Mu kanya nk'ako guhumbya Snake Eagle imanuka n'inkuba. Ni isegonda rimwe gusa inzoka iba iri mu minyururu y'amaguru ya Snake Eagle. Iyi nzoka ari nini cyane kandi ifite uburozi, Snake Eagle yikuta ku butaka inshuro nyinshi kugeza